Urakoze cyane mukozi w'Imana Gideon. Ubu nibwo mbonye akanya kanyoroheye ko kuba nagusubiza ku bibazo wambajije cyangwa wambajije. Ikibazo cya mbere cyaravugaga ngo nkimara kumva iyi nkuru y'uko umuvugizi wungirije wa ADEPR Revera Karangwa John ko yatawe muri yombi, hari ibyaha akurikiranwaho ngo naba narabyakiriye gute. Nagira ngo nkubwire ko nshobora kuba narabimenye haciyemo amasaha make, ariko ntago hashize umunsi. Nkimara kubyumva nari ndi mu materaniro ahantu mu giterane ndimo kuririmba, nagira ngo ngutangarize ngo byarambabaje ndetse cyane, kubera ko kumva umuyobozi wawe, umuntu uguhagarariye tuvuge ngo ku rwego rw'igihugu, yafashwe cyangwa se nyine yagiye muri situasiyo cyangwa se ari mu buryo bumeze nka gutyo, ntago byanejeje na gato. Rwose numvise bimbabaje, ntago byari bikwiriye ko byamubaho nk'umukozi w'Imana cyangwa nk'umuntu umpagarariye mu buryo bw'itorero watowe cyangwa watoranijwe. Numvise ari ikintu ntarimo kwakira neza. Hanyuma ikibazo cya kabiri wari wambajije ngo ni iki mwifuriza. Ikintu namwifuriza ntabwo ari ikintu kibi, nabwo namwifuriza icyiza nk'uko byambabaje, kubera ko nifuza ko ibyo akekwaho bibaye atari impamo, bikaba atari byo, nibwo byaba ari byiza. Hanyuma biramutse bibaye byo, urumva nyine ntago nakamwifurije ko biba byo, nakifuje ko biba wenda atari byo, kuko ni n'umuntu mukuru rwose ukuze, unduta, undusha imyaka, ubona ko hari icyo nakabaye mwigiraho. Kugira ibyo mwifuriza rero namwifuriza byiza, kubera ko ntago mu Kinyarwanda baca umugani bakavuga ngo umugabo mbwa aseka imbohe. Undi munyarwanda nawe yaciye umugani aravuga ngo inkoni ikubise mukeba uyirenza urugo. Ikibazo cya gatatu wambajije, wari wambajije ngo mperutse kuvuga cyangwa se gutangaza ngo ndetse ndira mvuga ko naba narababariwe n'itorero, ariko we nta akabirenze ingohe. Niko bimeze. Hanyuma wambajije ngo ese mwari mutaravugana, mwari mutarahura, ese wari utaremererwa kujya ku igaburo cyangwa kuririmba? Niko bimeze. Nagerageje gushaka nimero ye ndamwandikira, kuko urabizi simba mu gihugu, mwandikira kuri WhatsApp, ariko mu mwanya muke ushoboka. Nta nubwo yatumye mwibwira, urumva iyo utangira uvugana n'umuntu ubitwara gahoro gahoro. Twavuganye ibintu byo kuvuga ngo muraho, murakomeye, ibyo gusa. Hashira igihe kinini nyine izindi mesaje nanditse atarazisoma, ataranazisubiza, ubwo nari ngitegereje ko azazisoma. Nari ntaremererwa rero kujya kwigaburo cyangwa kuririmba nk'uko n'ubu tuvugana, nta tangazo ribinyemerera ryari bwasohoke. Ubifite mu nshingano n'uwo nguwo, nawe yari ataragira icyo abikoraho, nta mudugudu wampamagaye cyangwa paruwase. Byari bikimeze nk'uko nyine yari yarabihakanye avuga ko baba bandetse. Ubwo nari nkiri mu ijambo rivuga ngo mube mumuretse, nicyo nabivugaho. Hanyuma icya kane wari wambajije ute se aramutse wenda afunzwe nk'uko ibyaha aregwa biramutse bimuhamye, ese waba witeguye kumara imyaka azamara ukabona kubabarirwa? Nagira ngo nkubwire ko itorero rya ADEPR ntabwo rigizwe n'umuntu umwe cyangwa babiri, rigizwe n'abantu benshi, kandi harimo abafite ububasha n'ubushobozi bwo kuba bamuhagararira mu gihe adahari, baba bamuhagarariye mu buryo bwo kumusimbura, baba bamuhagarariye mu buryo bwo kuziba icyuho mu gihe adahari. Numvaga ko aribo nazareba mu gihe we yaba ataboneka n'ubundi, dore ko nari naragerageje ko agira icyo amfasha akanga, ubwo nari buzarebe abo bandi. Ingingo ya gatanu yari yavugaga ngo ese naba niteguye ko nazajya kumusura rwose byaba ari byiza,
ariko harimo ijambo wari wambajije ngo nkaba nazamwegera nkamusaba imbabazi. Ndakeka ko byarageze aho ajya mu gihano ku buryo bamusura, ntabwo ngira ngo ari we naba ngisaba imbabazi. Namusura nkamwihanganisha bisanzwe, ariko mbaye usaba imbabazi ngira ngo naba najya kuzisaba abasigaye, dore ko nari naranazisabye ahubwo naba ngiye kuzibutsa. Kandi bibaye na ngombwa ko nzisaba bwa kabiri mu gihe nemera amakosa nakoze cyangwa amafuti yanjye, numva yuko nakongera nkanazisaba uwaba uriho ari we wese, kugira ngo nemererwe kuguma mu itorero, nemerewe kurya igaburo, kugira serivisi nkora, kuba nasenga isengesho mu materaniro cyangwa se kuririmba, kuko iri torero riri mu matorero menshi ari mu gihugu cy'u Rwanda, ariko niryo torero ryambwirije ubutumwa. Imyizerere yaryo ndayemera kugera n'uyu munsi. Nibwira ko rero ntago bishimishije kuba nyine ntemererwa ibyo byose, bivuga ngo n'ubundi nyine ngewe ndacyari umuntu utegereje imbabazi uwo zaturukaho wese, dore ko hariho n'umuvugizi mukuru, gira ngo we ntacyaregwa cyangwa ntacyo ashinzwe kuko ntari mu bafite ibibazo. Numva ko jyewe rero nari buzagume nyine ngashakisha uburyo nzabageraho, nubwo bitanyoroheye kuberaho ndi, ariko numva ko ngifite kwizera ko igihe kizagera bigende neza, Imana nayo izamfasha. Urakoze cyane rero kubw'iki kiganiro cyiza wari wa gize icyumba zaho. Imana iguhe umugisha, kandi nanabonereho nihanganishe umuryango we bwite ndetse n'inshuti ze za hafi za bugufi, ndetse nihanganishe muri rusange n'abayoboke cyangwa abakristo b'itorero rya ADEPR mu Rwanda, abo byaba byarahungabanyije kumva iyo nkuru itari nziza ku muyobozi w'itorero babereye abayoboke. Nkavuga ngo bihangane cyangwa se twihangane twese hamwe muri rusange, tutegereze icyo ubutabera cyangwa se ubushinjacyaha buzatangaza, hanyuma no gusenga cyane cyane ndetse mu buryo bwo gusengera umurimo w'Imana n'abakozi bayo mu itorero babereye abayoboke, nabyo bakabishyira imbere cyane bagasenga mu gihe bumva ko biri ngombwa, kuko jye mbona ko binakenewe. Kuko guhora tugira abayobozi bagira ibyo baregwa umwaka ugashira undi ugataha, bose bagasimburana mu bibazo, nabyo bikwiye guhagarara bikavaho hakazaboneka ubuyobozi. Navuga ngo buri nta makemwa, kuko ubu navuga ko ari inshuro ya gatatu uwavuyeho bwa mbere yavuyeho ari ibyo aregwa cyangwa se uburyo yavuyeho bwagaragaza ko hari ikosa. Abamusimbuye bavaho nabwo baregwa ibindi, abo basimbuye nabo batangiye kuregwa ibindi, nibura bikwiye guhagarara hakazaboneka ubundi buryo, haboneka abayobozi bari nta makemwa, bigakoranwa ubushishozi bitarimo amarangamutima, abantu bakagira ubuyobozi buzamara igihe bukavaho babushimira, umuntu akavaho ajya muri pansiyo atirukanywe nabi adasuzuguwe adahawe akato nk'uko muri iyi myaka ingahe bigiye bikurikirana. Icyo kintu ni nabwo butumwa naha abakristo b'itorero rya ADEPR bwo kugira ngo basenge, nibura wenda nibiba nibihagarara bihagararira aha ngaha.